Perezida turagukunda nyakubahwa perezida mumbabarire nibwire perezida uzabwire abo ngabo babivuga bazaza hano mu Rwanda baturebe twicaye hano ukatunyanyagizamo ijisho ntiwakwerekana umuhutu ntiwakwerekana umututsi n'umutwa nuko twese dukaraba wababwiye bakazaza hano mu Rwanda tugaterana ukabicaza hariya tukababwira ibiturimo twebwe biba ku mitima yacu ariko ndagushimira izina watwise twebwe abanyarwanda waratubatije ayo mahanga yose aterana ntago bigeze baterana icyo gihe ngo binjire barebe igiteranya abanyarwanda babashe kumenya yuko ari ayo mazina ntago bigeze babimenya ariko wowe warabimenye ubu ndi umunyarwanda mfite imyaka 70 ariko ubu ntaratse wagira ngo mfite imyaka 18 hari indwara imwe abanyarwanda twazize ariko tutayitewe no mu mubiri cyangwa tuyitwerwe nuko Imana yaturemye ahubwo tuyiterwa n'abandi kumva ngo abantu Imana yaremye bamwe ngo ni abahutu abandi ni abatutsi abandi ni abatwa ubwo bwari uburozi nibwo bwatumye abanyarwanda basubiranamo babura ubumwe dufite nyakubahwa perezida banjije kukubwira ngo abanyarwanda turagukunda no ku ruhare rwanjye ngewe uhagaze imbere yawe ndagukunda nitwa Mukarubega Jeanne navukiye mu karere ka Nyarugenge mu kagari ka Kigali umudugudu ni rya Sharangabo nshakira muri Gasabo nshakira hano Nyarutarama ariko umunaje ari Kimihurura rero perezida wa Repubulika ndagira ngo nkumenyeshe ngo kuva muri 59 nari umwana nari mfite imyaka 4 nkura mbona ababyeyi nkura mbona abavandimwe mbona abaturanyi nta muntu wari ufite umutima muzima twahoranaga ubwoba ntitwasinziraga ntabwo twagiraga peti nubwo tutagiraga ibyo kurya ariko nta na peti twagiraga iyo umuntu afite ubwoba amara barimo gushya mu nda ntasinzira nta kimunezeza ntiyambara ngo aberwe ntiyahinga ngo abone umubyizi ntiyacuruza ngo yunguke ntiyabyara ngo arerere igihugu mpagaze hano gusa ngira ngo ngushimire nyakubahwa perezida wa Repubulika wakoze ngewe amenye ubwenge nasanze ingoma ya Kayibanda asimburwa na Habyarimana abo narababonye wakoze ibyo batakoze wakoze ibyo abapadiri bazanye Bibiliya bigisha ijambo ry'Imana ibyo wakoze ntibabikoze wakoze ibyo abapasiteri batakoze warakoze hari indwara imwe abanyarwanda twazize ariko tutayitewe no mu mubiri cyangwa tuyitwerwe nuko Imana yaturemye ahubwo tuyiterwa n'abandi kumva ngo abantu Imana yaremye bamwe ngo ni abahutu abandi ni abatutsi abandi ni abatwa ubwo bwari uburozi nibwo bwatumye abanyarwanda basubiranamo babura ubumwe dufite nyakubahwa perezida turagushimira iyo umuntu abatijwe
nitwa Mukarubega, data yanyise Mukarubega ngo niwe mugeni. Hanyuma izina ryo kwa padiri na pasiteri nitwa Jeanne. Ariko ndagushimira izina watwise twebwe abanyarwanda, waratubatije. Ayo mahanga yose aterana ntago bigeze baterana icyo gihe ngo binjire barebe igiteranya abanyarwanda babashe kumenya yuko ari ayo mazina, ntago bigeze babimenya. Ariko wowe warabimenye, ubu ndi umunyarwanda. Ababyeyi iyo tugenda turi abanyarwanda, abana iyo bari mu ishuri ni abanyarwanda. Nyakubahwa Perezida, navuga byinshi ariko reka mbwire n'abanyarwanda bose turi kumwe. Ibyo nitegereje ngewe maze kugira imyaka 70, namwe muzitegereze rubyiruko. Mbivuze kugira ngo n'urubyiruko rubyumve. Ntabwo mwaje mugahandura imvunja ntizari zaratuzengereje. Ntabwo mwaje mugasanga abantu barara mu birere. Ntimwadukuye mu birere se mukaturyamisha kuri za matora. Perezida, turagukunda, turagukunda. Nyakubahwa Perezida, naba mpagaze hano wenda abanyakigali bakavuga batari ko si uwo ngo waturukaye. Ngewe mvuka kwa Rafaire Kabarega, Kabarega ka Gakomo, Gakomo ka Mudoyire, Mudoyire wa Segatare, Segatare wa Ndabarasa. Ariko iwacu ntitwigeze tugira na meya, iwacu ntitwigeze tugira abantu barigaga ariko bageze hagati bakabacamo imikato. Ariko uyu munsi wa none abana bagiye mu mashuri bose bariga. Turabigushimira, turagushimira ko mwitegereze abana basohoke mu mashuri mu barebe, basohoke mu ngo zanyu. Hari abantu bakigira amabinga, hari abantu bakigira amabinga. Perezida, mumbabarire nimbwire Perezida, Perezida uzabwire abo ngabo babivuga bazaza hano mu Rwanda baturebe. Twicaye hano ukatunyanyagizamo ijisho, niwakwerekana umuhutu, niwakwerekana umututsi n'umutwa, nuko twese dukaraba. Watwegereje amazi, turakaraba tugacya. Abana bacu barakaraba bagacya, abana baragaburirwa ku mashuri nta mushonji. Perezida, wababwiye bakazaza hano mu Rwanda tugaterana ukabicaza hariya tukababwira ibiturimo twebwe biba ku mitima yacu. Perezida, akanya ni gatoya, mfite imyaka 70, ariko ubu ntaratse wagira ngo mfite imyaka 18. Murakoze cyane. Amahoro waduhaye, humura ntabwo inzara izatwica, humura ndaguhumurije, waratwigishije. Ubundi se abantu biga mwiga imyaka ingahera? Hari universite n'amashuri abanza ni 12, bakubitaho nandi wenda b'imyaka 18, imyaka 30 uratwigishije. Uturima tw'igikoni ni tayari, ibibina mu midugudu yacu ni tayari, turafatikanya. Ntawuzananirwa kugura umufuka w'umuceri ufite 2, undi akagira 2, undi akagira 2, turabiteranya. Uwaburaye agataha afite umufuka w'umuceri. Murakoze cyane.